Vuyamvuza ibyo mpamvuze ngo kumwe bavuga ngo mu isi ya siporo cyangwa mu isi ya entertainment ubwo mvuze ngo mu isi y'ibyiyobokamana nicyo mvuga mu bijyanye n'abigishobokamana abaririmba iby'iyobokamana abajyanama b'iby'iyobokamana nicyo mushaka kuvuga mvuga rero hari amagambo yagiye yamburwa uremere cyangwa kuri iki cyasobanuye twabonye uburyo abantu bashimuse nko mu ba n'ijambo riboneka muri Yakobo gatanu ngo mwaturira n'ibyaha kugira ngo mukizwe mu gihe Bibiliya yo ivuga ngo mwaturira n'ibyaha kugira ngo mube mwomorwe ibikomere uriya mukizwe abantu bahita bavuga ati birabisobanuye ko umuntu iyo yatuye icyaha babonye agakiza mwaturira n'ibyaha kugira ngo mukizwe ariko ukuri kw'ibyanditswe byera nuko ko kuvuga ko ngo confess your sins to one another so that you might be healed kugira ngo mwomoke ibikomere niko mw'abantu bagiranye ibibazo none umwe akaza akabwira undi tere umuvandimwe nemeye ko nagukoshereje rwose unyihanganire none umuntu akumva araruhutse mu mutima ariko abantu bakabivanga bakabyita ko bisobanuye ko aturana ibyo kugira ngo ubone agakiza naye nanze urugero rw'icyerekanaho abantu kwibeshya ku ijambo bituma batwara message itari y'ukuri twarebye umuntu wa kamere icyo ari cyo tureba kubyara rwa kabiri icyo ari cyo tureba kwizera icyo ari cyo kwihana mu buryo bwombi icyo ari cyo kwezwa icyo ari cyo hanyuma dutangira kureba noneho ingingo zimwe mu byanditswe byera zisa naho zigaragaza ko agakiza umuntu ashobora kugatakaza nko kuvuga ngo umuntu wakijijwe by'ukuri gukizwa by'ukuri hari igihe uvuze ityo abantu bahita bumva ngo umuntu wanywaga inzoga akazireka ntabwo aricyo mvuga iyo mvuze ngo nubwo gukizwa by'ukuri kimwe mu mbuto zibivamo ari ukureka izo nzoga n'ubundi busazi duterwa na kamere y'icyaha ariko ntabwo gukizwa bivanye no kureka inzoga cyo tucyumve neza niba mvuga ngo umuntu ukijijwe neza mvuga umuntu wasobanukiye iby'ubuntu bw'Imana akamenya ko ijoro ritangwa nk'impano y'Imana atari ibikorwa umuntu akorera akamenya ko ubugingo buhoraho ndetse no guhindurwa icyarimwe gishya byose ari impano y'Imana kwanga ibyaha ari impano ituruka ku Mana akamenya ko ijoro azarihabwa gusa kubera ko yizeye ibyo Kristo yakoze ku musaraba icyo nicyo nita gukizwa by'ukuri noneho hakabaho ibice bibiri by'abantu igice kimwe kikavuga giti umuntu yakizwa akaba yabonye ubugingo buhoraho nuvuga ngo yabyaye ubwa kabiri yahawe kwihana yabihawe yejejwe yunzwe kuri Kristo yabaye urugingo rw'umubiri wa Kristo nk'uko birivuga ngo turi ingingo z'umubiri wa Kristo afite mwuka wera mubamo afite ubugingo buhoraho adakorera noneho igihe kikagera kubera uko yitwaye cyangwa kubera Satani amayeri yakoresheje uwo muntu akaba yava muri ako gakiza hari imirongo rero ikoreshwa twabonye imirongo abantu bibeshya ko ari kisobanuye ariko atari kivuga turi Mateyo 11 hamwe havuga ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa intwarane zibujyanishamo agatuza tubona ko biriya bivuze abamaze gukizwa twabonye ubwami bw'Imana icyo busobanuye ntabwo ubwami bw'Imana buri gihe bisobanuye kujya mu ijuru ahubwo bisobanuye n'uburyo umuntu wamaze gukizwa abaho urugero Paul yandika aravuga ngo ubwami bw'Imana si ubw'ibiryo ngo ahubwo ubwami bw'Imana ni ubw'amahoro no gukiranuka so tubona ko icyo ari cyo kidasobanuye ko umuntu ijuru rikorerwa tubona icya kabiri muri Yakobo kabiri kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye ni ukuri ariko ese imirimo igira uruhare mu kujya umuntu akizwe dusanga si byo dukurikije ibyanditswe byera ahubwo dusanga imirimo ni ibimenyetso by'uko koko umuntu yakijijwe iyo umwana avutse ntabwo umunsi avuye mu nda aribwo agira ubuzima ahubwo ni igihe ari mu nda aba afite ubuzima niyo mpamvu atera imigeri niyo mpamvu iyo afite ikibazo babimenye kwa muganga niyo mpamvu bapima ibiro bye bagapima niba umutima we ukora neza urumva ntabwo kuvuka aricyo kimuha ubuzima okay ahubwo ubuzima wabusangamo ahubwo yavutse akarira agatangira gukura akarya akonka ni ibimenyetso by'uko afite ubuzima ntabwo ari byo bimuha ubuzima no gukizwa nibyo imirimo myiza ni ibimenyetso by'uko umuntu koko yatakwemo n'ubutumwa bwiza ntabwo ari byo bigira uruhare mu kugira ngo umuntu akizwe icyo tukivaho
ikindi tureba ubushize abaheburayo gatandatu avuga ngo ko bidashoboka ko umuntu waviriwe n'umucyo agasogongera agasogongera ku mana iva mu ijoro akagwa akabivamo ntago bishoboka kuko bayongeye kwibambira umwami. Dusanga icyo bivuze abavugwaga ni Abisirayeli handikiwe abaheburayo nyine, gusa bifite isomo no kubanda. Ariko tureba context y'igice tugasanga byavugaga ko umucyo wabaviriye umucyo nuwuhe. Ubwo Kristo yavukaga muri Matayo 4:16 twabonye ko bavuga ngo umucyo urabatambikiye. Ibyo ntabwo bivuze ko byari bizeye, oya. Basogongera Imana iva mu ijuru, ijambo ryiza ry'Imana barabisogongera nyine. Ariko tubona ko ukijijwe biri mugaragaza ko arya n'agasogongera. Uko gusogongera n'ibivuga abantu bari bazi uko kuri bafite amakuru barakoreye n'ibitangaza nk'uko nyine Imana itunga abi n'abeza, ariko bakaba barimo bashidikanya bashaka kuva mu gakiza. Tukabona ko ku gice cya 6:9 mu Baheburayo haravuga ngo mwebwe abandikirwaga ibyanyu bitandukanye n'ibyabo. Urumva ko byari abantu b'ibice bibiri. Uyu munsi rero turashaka ngo ndebe ikindi cyanditswe gikoreshwa abantu bahakana inyigisho y'umutekano w'uwizeye, nko kuvuga ngo mu cyongereza babyita eternal security of a believer, kuba once saved always saved. Noneho umuntu akakubwira ati ibyo bintu sibyo, ubwo ni babandi barwanya ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. Akavuga ati sibyo, ati kubera iki? Kubera iyi mirongo ikurikira. Rero ndashaka ko dusoma umurongo umwe usa naho wigisha ko hari room cyangwa bishoboka ko umuntu yagwa. Igice cya 11 cy'Abaroma, ndahera ku murongo wa 16 mujyane n'aya magambo yanjye. Haravuga ngo ngere ku wa 22, ubwo ifu y'umuganura ari yera nirobe naryo niko riri, kandi ubwo igishyitsi ari kera n'amashami nayo niko ari. Ariko niba amashami amwe yarahwanyuwe, nawe uri mu nzezo ku gasozi ukaba waratewe nk'ingurukira hagati y'amashami ugasangira nayo amakakama y'igishyitsi cya Elayo, ntukirarire ngo ugaye ayo mashami. Niba wirarira uyagaya wibuke ko atari igishyitsi kimeze kuri wowe, ahubwo ni wowe umeze ku gishyitsi. 19, ahari wavuga uti amashami yahwanyuriwe kugira ngo nerweho. Ni koko kutizera niko kwayahwanyuye. Mwumve abavandimwe guhera ku murongo wa 19, amashami yarahwanyuwe. Uri mwabwirwa akashaka kwibona ngo yarahwanyuwe kugira ngo aterweho, ngo ariko icyahwanyuye ayo mashami barakitubwira ni ukutizera. Hari wavuga uti amashami yarahwanyuriwe kugira ngo nerweho. Ni koko kutizera niko kwayahwanyuje. Ni iki cyayakuyeho? Ni ukutizera. None nawe kwizera niko kuguteyeho, ntukibone ahubwo utinye, kuko ubwo Imana itababariye amashami yavuka avukire nawe ntizakubabarira. 22, mwumva uyu murongo ni wo uteza ibibazo cyane nshaka ko dusobanukirwa. Abaroma 11:22, ni ukurebe kugira neza kw'Imana kandi no kutabera kwayo. Kubaguye ni ukutabera. Mwumve, ni ukurebe kugira neza kw'Imana kandi no kutabera kwayo. Kubaguye ni ukutabera, ariko kuri wowe ni ukugira neza. Iri jambo mwaryumvise ngo kubaguye ni ukutabera, ngo ariko kuri wowe ni ukugira neza. Ni ukugira neza, nuguma muri uko kugira neza kwayo, kuko nutagira utyo nawe uzahwanyurwa. Mwumva aya magambo, umurongo wa 22, ni ukurebe kugira neza kw'Imana kandi no kutabera kwayo. Kubaguye ni ukutabera, ariko kuri wowe ni ukugira neza, nuguma muri uko kugira neza kwayo, kuko nutagira utyo nawe uzahwanyurwa. Umuntu rero agahita afata umurongo avuga ati karabaye. Biravuze ngo hari abantu bari bizera mbere, mwumve, barangije kubera kwigira nabi no kwipfusha ubusa baragwa, bari barizeye. None nanjye ndabwiwe ngo nanjye ninacunga neza singume muri uko kugira neza kw'Imana nzahita ngwa. Ubwo umuntu agahita aca umwanzuro ati nubona ko hari possibility ko umuntu wizeye yagwa. Icyo ni kimwe. Noneho ku murongo wa 25 havuga ngo
bene data kugira ngo mutabona uko mwirata ndashaka ko mumenye iby'iribanga mwibaze nuvuga ngo iki gice cyandikiwe kugira ngo kigisha abo Pawulo arimo yita bene se kutagira ubwibone mu byumve niyo mpamvu rero iki gice tugomba gusobanukirwa twumva icyo kivuze ndashaka rero gusoma uyu murongo wa 22 mu ndimi zindi kugira ngo bavandimwe ari amagambo hari amagambo aba ari ikinyarwanda ukumva abantu cyane ko ubungubu basigaye bavanga ikinyarwanda n'icyongereza n'igifaransa ikinyarwanda kimwe rwose gisigaye kitugora kucyumva abantu benshi bababwira uti kuvunyisha ni iki ntibamenye ibyo ari byo nyine amagambo atandukanye ku buryo bikenewe ko umuntu azasoma no mu ndimi zimwe wenda abantu bafitemo amakuru bikabafasha kumva icyo uyu mwanditsi yavugaga ndashaka gusoma uyu murongo ngo kugira neza no kutabera mu cyongereza iriya jambo kutabera rivuze guca imanza kw'Imana noneho imbabazi zikavuga ubuntu reka mbasomere mwumve 11:22 Abaroma behold therefore the goodness and the severity of God on them which fell severity but toward thee goodness if thou continue in his goodness otherwise thou also shalt be cut off reka mbishyire mu cyongereza gisanzwe niko kuvuga ngo behold niko kuvuga ngo hugukurebe noneho kugira neza kw'Imana n'ubutabera bwayo ndimo ndabikira mu kinyarwanda cyacu gisanzwe kubaguye n'ubutabera bwakoreshejwe hanyuma kuri wowe wizera wowe Paul arimo yita mwene data ni ukugira neza kw'Imana aha reka rero turebe iki gice cya 11 ndagira ngo tujyane bavandimwe buri gihe ikintu giteza ikibazo ni ukwica context y'ibyo umuntu arimo kwiga nituraya muri iki gice cya 11 ndashaka ngo tujyane murebe ese uyu murongo urimo uvuga ngo ni ukurebe kugira neza kw'Imana kandi no kutabera kwayo kubaguye ni ukutabera ariko kuri wowe ni ukugira neza no guma muri uko kugira neza kwayo tuyirebye ku murongo wa 11 w'igice cya umurongo wa mbere w'igice cya 11 turebe abo Paul yari arimo avuga iyo turebye ku murongo wa mbere umutwe w'amagambo bwawo uranditse ngo amaherezo y'Abisirayeli okay amaherezo y'Abisirayeli Paul ubwo agiye kwigisha yigisha abanyamahanga mwumva icyo kintu abigisha ku murongo wa 13 batwereka abo yabwiraga igice cya 11 murongo wa 13 aravuga ngo ariko ndababwira mwebwe abanyamahanga yuko nubahiriza umurimo wanjye kuko ndi intumwa ku banyamahanga kugira ngo ahari neze ishyari bene wacu mbone uko nkiza bamwe muri bo umurongo wa 13 na 14 w'igice cya 11 bavandimwe ariko reka kantu sinareka kugenda nakavuze hari abantu batekereza ko ibyo wakamana ari byo tugomba kuza ubwenge bwacu tukabugira tukabushyira kuri muri rest tukabucecekeje nibukore oya aha niho honyine wiga ijambo ry'Imana niho ukwiye gukoresha ibitekerezo byawe n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ibindi nabyo wabikora yego kabikorera ku bw'icyubahiro cy'Imana ariko ikintu cya mbere nitujya tujya kwiga ijambo ry'Imana aba ariho ujya ushyiramo imbaraga nyinshi nushaka umutwe ucumbeho umwotsi niyo mpamvu icyo mbivugiye ni uko hari umuntu uhita ugira ubunebwe akavuga ati wowe soma 22 yo umbwire igisobanuro nigendere ariko ibyo si byo iyo utamenye aho byavuye ibi ngibi urimo wiga n'ibyo wizera uteraganwa hirya no hino n'imirabo niyo mpamvu tugomba kureba igice tukareba icyo twita context umujyo tukareba aho byakomotse murebe igice cya 11 murongo wa 13 Paul atubwira ko ariko ndababwira mwebwe abanyamahanga yuko nubahiriza umurimo wanjye kuko ndi intumwa ku banyamahanga kugira ngo ahari neze ishyari bene wacu mbone uko nkiza bamwe muri bo nuvuga ngo icyo Paul arimo gukora hano arimo arashaka kwerekana ko abantu arimo icyo agamije arimo arandikira abantu bitwa abanyamahanga noneho abo banyamahanga akababwira amakuru y'ibyabaye ku Isiraheli agamije iki agamije ko mu gukora atyo murabyumva biza kuba byatuma Abisirayeli bagira ishyari bakemera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ariko ikintu mwumva ukuntu ari cyiza babandi bakoresha iki gice bashaka kwerekana ko umuntu yagwa barimo barishuka Paul arimo aravuga ngo ngicyo impamvu nimo mbabwira ibi mbigisha mw'abanyamahanga ni ukugira ngo ahari neza ishyari bene wacu mbone uko nkiza bamwe muri bo
Okay? Mbona uko nyiza bamwe muri bo. Tubanze duhera aho ngaho. Niki yaragamije iki gice cyandika murakibona. Nitugera ku gice cy'rero murongo wa mbere arabaza ibibazo. Nuko ndabazane mbese Imana yaciye ubwoko bwayo. Ubwo na Abisirayeli reka da. Kuko nanjye ndi umwisirayeli wo mu rubyaro rwa Aburahamu wo mu muryango wa Benjamin. Imana niyaciye ubwoko bwayo yamenye kera. Mwumva icyo arimo kuvuga. Arimo aravuga ati Abisirayeli kuba navuze hariya mu gice cya 16 ko bahwanyuwe, ibyo ntibivuze ko ari bose. Ati kimenyimenyi nanjye ndi muri bo abakijijwe, njye ubandikiranye n'umwe ya Kristo, njye mwuka wera arimo avugiramo, ibyanditswe byera ni mwuka wera ubutubwira, nanjye ndi umwisirayeli. Okay, none rero ubwo bitubwira iki? Bitubwira ko gucibwa kw'abisirayeli bitavuze abisirayeli bose, bifite ikindi bisobanuye. Reka twigire ikindi gatoya. Aramanuka aravuga ati ku murongo icyo abisirayeli bashatse ntibakibonye, umurongo wa 7 ahubwo abatoranijwe nibo bakibonye, abandi basigara binangiye imitima nk'uko byanditswe ngo Imana yabahaye umutima wo guhanukira. Reka tumanuke gatoya. 11 nuko ndabaza ni basitariye kugwa rwose ntibikabeho, ahubwo kugwa kwabo kwatumye agakiza kagera ku banyamahanga kugira ngo bitere abisirayeli ishyari. Kugeza none abavandimwe icyo tubona, turabona ko Paul cyari arimo kuvuga aravuga ati abisirayeli bose ntago baguye, ariko kuriya guhwanyurwa ni kwa hwanya no kugwa. Kugwa ni iki rero? Bibiliya yatubwiye ko umurongo wa 19 aravuga ngo uku kugwa kw'abisirayeli, uku guhwanyurwa kwabo icyabiteye ngo amashami yarahwanyuwe kugira ngo tunerweho, niko kukutizera niko kwayahwanyuwe je. Nuvuga ngo Paul arimo avuga abisirayeli akavuga ko bahwanyuwe, yarimo avuga ko ari abantu bakomokaho Kristo ku mubiri, barangiza bakigishwa ubutumwa bwiza na Kristo ubwe n'intumwa ze, barangiza ari bo bwoko bw'Imana ku mubiri, urumva bavandimwe, barangiza bakanga kwizera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Icyo gikorwa cyabo cyo kutizera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nicyo biri ihwanya no guhwanyurwa, nicyo biri ihwanya no gusitara. Icyo kintu ndajya ngo mucyumve, ntabwo ari umuntu wizeye narangiza ngo igihe nikigera atakaza agakiza. Oya, nk'uko twabibonye ari ku murongo wa 19 ngo kutizera kwabo niko kwabahwanyujwe, niko kwatumye bahwanyurwa. Iki kintu gisobanuye iki? Guhwanyurwa mbese ubundi muri practical bivuze iki? Umurongo wa 9 ndagira ngo mwumve, mu gice cya 9 dusubiye inyuma gato mu Roma havuga aya magambo aravuga ngo ndavuga kuri muri Kristo simbeshye, mereye ku murongo wa mbere uwo ni Paul, kuko umutima wanjye uhamanywa nanjye mu mwuka wera, yuko mfite agahinda kenshi n'umubabaro udatuza mu mutima wanjye, ndetse nakwifuriza kuvumwa. Ati kubera iki? Kuko bwa bene wacu ari wo muryango wanjye ku mubiri. Urumva aravuga abisirayeli. Igice cya 11 umurongo wa mbere yatubwiye ngo ndi umwisirayeli nanjye nkomoka mu muryango wa Benjamin. None mu gice cya 9 aratubwiye ngo yakwifuza kurimbuka ngo kubera impamvu iki? Kubera bene wabo ku mubiri. Ngo ko ari abisirayeli umugabane wabo ukaba wo guhinduka abana b'Imana no guhabwa icyubahiro n'amasezerano n'amategeko n'imihango yo gukomera Imana, gukorera Imana. Nibo bakomotse kuri ba sogokuruza, ndetse nibo Kristo yakomotse ku mubiri. Niwe utegeka byose, ni nawe Imana ishimwa rwose. Icyakora si ukugira mwumve. Aba bantu Paul arimo aravuga ngo yakwifuriza kurimbuka, yakwemera kurimbuka niba ari cyo kiguzi cyatuma bakizwa. Ati kubera iki? Kubera ko niba Imana yaturukijeho Kristo, nibo Kristo akomokaho ku mubiri. Wavuga ngo bafitanye isano y'umubiri na Kristo kurusha abanyamahanga. Ndagira mu byumve. Ku buryo wakabaye uvuga uti byakabaye byumvikana kuvuga ngo nibo bakabaye bizera mbere y'abandi bose. Yabavukiyemo baramuzi, yabanye muri bo, yakoze ibitangaza muri bo, yigishije muri bo, ariko baranga banga kwizera. Ku buryo Paul avuga ngo byaruta nkarimbuka yiba ari cyo bisabwa kugira ngo bakizwe. Rero ikibazo ni iki ngiki? Umunyamahanga yakwibaza ati muri 11 ajya gusubiza. Hari ibibazo bibiri. Icya mbere, wakubaza utusaba Abisirayeli ko bitwaga ab'Imana ko bwari ubwoko bw'Uwiteka
ni gute igihe cyageze bakanga kwizera ubutumwa bwiza bwa batumweho bagomba kuvukaho umukiza akaba umugisha ku isi yose ni gute banyira ubwite banyira umutungo bwabo ariho batarimo kuwukoresha ibi nibyo Yohana yanditse ngo yaje mu benga ariko abone bamwemera igihe yari ari muri Yerusalemu ikibazo rero ni iki ngiki Paul aravuga ngo harabavuga bate biragaragara ko bya bintu by'ukristo ari ikinyoma kuko n'abanyira ubwite bavuga ko bakomotse ku Kristo batabyemera ariko dore Paul uko avuga igisubizo cya mwuka wera nuko ari imana yabahwanyuye uzi icyo bivuze ni imana yabakuyeho feva yayo mu gihe imana kuva kera imyaka yose yajyaga aribo ikoresha umurimo wayo kutizera kwabo kudahindukira ubutumwa bwiza ntahagara uko ubukristo ari ikinyoma oya ahubwo nuko bamaze kwitera bamaze kwanga kwemera ubutumwa bwiza imana yanze yabakuyeho ya feva iravuga iti feva ntabwo mvuga ngo hari uburyo umunyamahanga kumubira rusha umwisirayeli ngo nimujya guhinga wewe weze kumurusha oya cyangwa nimubyara abana wa apfusho abawe babeho ya Imana yari yarafasha abisirayeli akaba ari yohereza abahanuzi bavuga ibya Kristo uzaza akaba ari yohereza ibitambo akaba ari yibaha amategeko yo kubigisha uko Imana yitwa imeze mbese akaba ari waba urumuri rumurikira isi yose kubyiyoboka Imana rero igihe cyarageze Kristo aje bamaze kumwanga Imana iravuga itoke ubwo mwirebye mukabona ko mudakwiye ubugingo buhoraho nibyo birivuga man's responsibility bibiri ivuga ko umuntu igihe Imana wo dukomeza kubwira ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana akakomeza kubwanga bibiri igiye vuga ko Imana igera ikamukuraho amaboko mu Baroma rimwe murabizi ngo he gave them over ngo kubasunika bakaminuka inyuma atari uko Imana ibikora active rahubwo passively ikabima bwa buntu yabaherezaga so rero umuntu noneho Paul aravuga atari ko si cyo gusa hari uwakwibwira ati okay none se ubwo banyira byo ko babyanze Arebo b'Isiraheli ubwo ibyo bintu biracyari ukuri. Aravuga ku murongo wa gatatu gice cya 9. Icyakora si ukugira ngo ijambo ry'Imana ryahindutse ubusa kuko abakomotse kuri Isiraheli. Mubyumve, Isiraheli uyu ni Yakobo. Murabizi niwe Imana yahaye iryo izina. Yakobo umwuzukuru wa nde wa Aburahamu. Ngo abakomotse kuri Isiraheli sibo b'Isiraheli bose. Kuko ari urubyaro rwa Aburahamu sicyo kibagira abana be bose. Mwibaze icyo kintu. Icyo turimo tubona Nuko hano mu gice cya 9 turimo turabwirwa amakuru yuko abantu kuba barakomotse kuri Isiraheli bitabagira abisiraheli kuri bose. Aha, ubwo rero tumaze kubona iki tumaze kubona ko ku bantu b'umubiri w'abisiraheli ku mubiri harimo ibice bibiri. Harimo abisiraheli b'ukuri hakabamo n'abisiraheli ku mubiri gusa. Icyo kintu mu cyumve. Harimo abisiraheli b'ukuri ari bo bakizwa bakabona agakiza hakabaho n'abisiraheli ku mubiri gusa. Icyo kintu mu cyumve kuko nitumara kucyumva turaza guhita tugenda dusange Paul aba yarimo kuvuga abahwanyuwe ni abatarizeye aribo b'Isiraheli ku mubiri gusa naho abandi b'Isiraheli nyakuri bo bakaba barizeye barimo nde barimo Paul ubwe reka mbasomere subiremo iri jambo narisubiramo si ukugira ngo ijambo ry'Imana ryahindutse ubusa ni nko kuvuga ngo si ukugira ngo kuba Imana yarabahaye amasezerano ikavuga ko aribo bwoko bwayo byapfuye ubusa byarafeyirinzo ya ahubwo Imana ibabwira burya mu mutima wayo yabaga yivugira abisiraheli nyakuri ntabwo yabivuga bose as a nation ku mubiri gatandatu cyakora si ukugira ngo ijambo ry'Imana ryahindutse ubusa kuko abakomotse kuri Isiraheli atari bo b'Isiraheli bose iri jambo mu buribike urigendane abakomotse kuri Isiraheli si bo b'Isiraheli bose ni nk'uko bavuga ngo abakomotse kuri kanyarwanda wa mbere si abanyarwanda bose muri esanse rero ari nabo baza guhanyurwa bano batari abisiraheli nyakuri ngo ndetse kandi kuko ari urubyaro rwa Aburahamu si cyo kibagira abana be bose aha ibi rero bitubwiye iki bitubwiye ko iyo uvuze umwisiraheli ugomba gusobanura uvuga umwisiraheli mu buhe buryo umwisiraheli ku mubiri cyangwa umwisiraheli nyakuri turaza kureba umwisiraheli nyakuri wari we icyo ni icya mbere icya kabiri iyo uvuze ko uru rubyaro rwa Aburahamu twajyaga tubyiga kera twiga iyobokamana CRI religious studies bakatubwira ngo he is the grandfather of all believers ninde soko kuri abizera bose tugahita tuvuga ngo ni Aburahamu ikibazo rero kiba kiri aha ngaha in which sense
ujya wumva abantu uyu munsi birirwa bisimbutsa bavuga ngo ng'imana z'amahanga ngo abantu b'abanyarwanda ngo babagiye kubona imana z'abahanga ariko n'ubujije baba birebera mu mubiri yabari bazi ukuri kuko hari sanse umuntu ahinduka mu mwana wa Aburahamu wo mu mwuka hakaba n'umwana wa Aburahamu ku mubiri ibyo nyirago byakurwaho n'abantu bajya bajya i Yerusalemu Isirayeli ngo kuvanaho ibyondo no kuvanaho amasanduku n'amavuta yerayo Bibiliya ya Kristo yarivugiye ngo igihe kirageze kandi kirasotsaho Imana umuntu atayishakira ku musozi runaka ahubwo ayishakira mu kuri no mu mwuka umuntu akajya kuyora guhagarara mu mazi ya Yorodani ngo kugira ngo bamufotore ngo birimo umugisha ibyo ni ubuyobe ni ukutamenya ukuri ni ugushakira Imana mu mubiri ariko reka twirebere uko ukuri ngo ko ari Abisirayeli ku mubiri niba gira Abisirayeli bose okay kuko ari abana bakomoka kuri Aburahamu mwumva aya magambo bavandimwe kandi kuko ari urubyaro rwa Aburahamu sicyo kibagira abana be bose karabaye ibaze ni urubyaro rwa Aburahamu ariko sicyo kibagira abana be bose rero guhera hano ku gice cya 9 kugera ku gice cya 11 ho twageze Paul ajya kuvuga biriya we yamaze gusobanura ko nimvuga bahwanyuwe mwumva abafite gusa ubwisiraheli ku mubiri mwumva abafite gusa gukomoka kuri Aburahamu ku mubiri mwumva badafite kwizera kwa ari b'Imana yaretse nuvuga ngo yateye umugongo icyo kintu mu cyume mu gitega amatwi aha reka turebe noneho abisirayeli nyakuri ni basirayeli nyabake abisirayeli nyakuri muri bo habamo abanyamahanga ku mubiri n'abisirayeli ku mubiri ariko bahuza iki rero niki kibagira abisirayeli nyakuri nuvuga ngo mu matsinda yombi y'abanyamahanga no mu matsinda y'abisirayeli ku mubiri Imana yikuramo abisirayeli bo mu mwuka ikabazana abo ni nabo bahabwa agakiza abo bigaragazwa n'iki nuko bizeye bizera iki kwizera kumwe Aburahamu yizeraga mu Baroma 4 turaza kwasoma biravuga ngo abafite kwizera nko Aburahamu bahita bahinduka urubyaro rwe nuvuga ngo Aburahamu ahinduka sekuru kubera ko bahuje nawe kwizera kwizera iki 15:6 itangiriro ngo yizera Imana imuhanizwa no gukiranuka umuntu wizeye ko yahanijwe no gukiranuka kwizera kwe akizera ko Kristo yamupfiriye akizera ko gukiranuka kwe gukomoka ku mpano ari Kristo wakumuhaye nk'Imana kumwe Aburahamu nyine yizeraga uwo nguwo ni urubyaro rwa Aburahamu naho undi wese ukizwa n'imirimo ngo amasengesho y'iminsi 40 ntabwo ari urubyaro rwa Aburahamu naho bahuriye ni umuntu wa kamere ni umuntu wo mu mubiri uzarimbuka reka nkomeze reka rero turebe umwisirayeli nyakuru wari we hanyuma tuze gusubira hariya muri kiriya gice cya 11 tubone bari abantu ari amatsinda abiri igice cya kabiri cy'abaroma hari amagambo akomeye ahari umurongo wa 25 ni koko gukebwa kugira icyo kumara iyo witondeye amategeko okay reka mbere kuri 26 na 7 kandi utakebwe umubiri niyitondeye amategeko nazagutsindisha wowe umucumura amategeko kandi warakebwe ku mubiri kuko ugaragara ko ari umuyuda mwumve bavandimwe 28 ugaragara ko ari umuyuda atari we muyuda nyakuri mwumve aya magambo kuko ari abisirayeli si abisirayeli nyakuri kuko bakomoka ku rubyaro rwa Aburahamu si abana ba Aburahamu nyakuri none hano baratubwiye ngo ugaragara ko ari umuyuda atari we muyuda nyakuri kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ko gukebwa nyakuri ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe muyuda kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uko umubiri niko gukebwa nyakuri mwumva aya magambo gukebwa na mwuka wera twarabibonye ubushize twiga kuzura mwuka wera no kubatizwa na mwuka wera tubona ko kubatizwa na mwuka wera ari nabyo bisobanuye gukebwa na mwuka wera ari ibintu bikorwa igihe umuntu Imana igiye kumuha kwizera icyo gihe umuntu iyo yizeye Imana ngo ibimubatije mu mubiri wa Kristo niko mu Bakorinto 12:12 avuga uwo muntu abakorewe gukebwa ko mu mutima ababyawe ubwa kabiri abagizwe icyaremwe gishya mu byumva bavandimwe noneho icyo Paul arimo avuga ni iki ya mu Baroma 9 arimo aravuga ngo kuri umuyuda ntabwo bikugira umuyuda nyakuri mubyumve ahubwo hari abisirayeli b'Imana bava
okay iryo jambo b'Israeli risobanura uwakebwe mu mutima uwo ngo ninde nuwa byawo bwa kabiri nuwa hawe kamere nshyashya imutera kwizera ibyo Kristo yakoze ku musaraba akabarwaho kwize gukiranuka kwa Kristo akabakijwe n'ubuntu bw'Imana kubwo kwizera cyo kintu mu cyumve no kuvuga ngo aya magambo ndekanya subiremo kugira ngo nibura hari umuntu ushobora kutafata byinshi utahana ibyo icyambere ngo kuko ugaragara ko ari umuyuda atari we muyuda nyakuri iryo jambo ribe mu mutwe wawe ugaragara ko ari umuyuda si we muyuda nyakuri aha kubera iki kuko umuyuda nyakuri nuwakebwe mu mutima agakebwa na mwuka wera mu mutima iryo jambo muryumve twigira imbere gatoya ahandi ngo icyakora si ukugira ngo ijambo ry'Imana ryahindutse ubusa kuko abakomoka kuri Isirayeli atari bo b'Isirayeli bose mubyumve umuyuda ku mubiri suye muyuda nyakuri imbere y'Imana umwisirayeli ku mubiri nibimugira umwisirayeli nyakuri akandi kantu ka gatatu kuba ari urubyaro rwa Aburahamu nibagira abana be bose aha reka rero turebe nitujya rero mu Baroma 11 turaza gusanga icyo Paul yararimo avuga ko icyabaye guhwanyurwa abahanyuwe ni ba bayuda batarabanye yuda nyakuri ni ba bisirayeli batarabisirayeli nyakuri ni ba bana ba Aburahamu batarabana ba Aburahamu nyakuri ariko abana ba Aburahamu nyakuri mubyumve neza ni abahawe umuti ni abakijijwe abo ngabo ni nabo Paul arimo reka mubyumve ndabazana mbese Imana yaciye ubwoko bwayo reka da kuko nanjye ndi umwisirayeli wo mu rubyaro rwa Aburahamu wo mu muryango wa Benjamin Imana ni yaciye ubwoko bwayo yamenye kera arakomeza aravuga ati ku murongo wa kane mbese Imana yamushubije iki yavugaga Eliya wibwiraga ko Imana Eliya yaravuze ngo Mana ngo bishe abahanuzi bawe bose ngo ninjye genyine usigaye ubwo urumva muri iryo jambo rya Eliya yaravuze ko mu bisirayeli nta wundi muntu Imana ifitemo mubyumve none Imana ngira musubiza ngo Imana niyaciye ubwoko bwayo nyamenye kera nimuzi ibyo ibyanditswe bivuga kuri Eliya uburyo yivovote ya Isirayeli abarega ku Mana ati mwami bishe abahanuzi bawe basenye n'ibicaniro byawe nanjye nsigaye genyine kandi barashaka kunyica mwumve ahangaha Paul arimo aravuga ati ese muratekereza ko Isirayeli bose kuba mubona noneho baranze ubutumwa bwiza Imana yari yakwiye amaboko atoya atahubwo burya bariya mubona bateye umugongo ntabwo ari Abisirayeli nyakuri Abisirayeli nyakuri turahari twamye tunahari kuva kera n'igihe cya Eliya kuko Eliya nawe yigeze gusa n'uwibaza icyo kibazo yibwira ko Imana yaciye ubwoko bwayo arangije aravuga ngo niwe usigaye wenyine aravuga ngo nsigaye genyine kandi barashaka kunyica mbese Imana yamushubije iki yaramushubije iti nisigarije abantu 70,000 batarapfukamira Bali nuko rero uko niko bikimeze no muri iki gihe hariho abantu bakeya basigaye batoranijwe ku bw'ubuntu mwabyumva mwumva aya magambo kuri guhwanyurwa kurimo kuvugwa ni ukuvuga ko Paul arababwira ati burya ntabwo Imana bose barimbutse ahubwo hasigaye nk'abo yigeze yisigariza no mu gihe cya Eliya irabisigariza kugira ngo aribo bahabwa ubugingo bw'iteka icyo kintu mu cyumve iti rero benshi mubona bahwanyuwe babitewe n'uko batizeye ariko abo iyo Mana yatoranyije yisigarije barizeye by'ukuri okay aho rero ngira ngo tumaze kuhumva rero ibi ni nabyo Kristo yajyaga yigisha akavuga ati muzabona muri Matayo 8 akavuga ngo muzabona abwira Abisirayeli akavuga ati muzabona abanyamahanga bava hirya no hino baza basangira na Aburahamu na Isaka na Yakobo mu bwami mwebwe muri hanze muhekenya amenyo kubera iki kubera ko mwanze kwizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana rero bavandimwe reka rero tugaruke kuri twebwe sasa umuntu wizeye akaba yibaza ati okay Imana si ubwo ko yahwanyuye Abisirayeli ngiye naba ndi sefu gute umva uko birivuga biravuga ko abo bahwanyuwe batari Abisirayeli nyakuri batari urubyaro rwa Aburahamu nyakuri batari abizera kubera iki mu Bagalatiya 2 batubwira ikigira umuntu urubyaro rwa Aburahamu nyakuri Abagalatiya 2 mwumva ko havuga haravuga ngo ubwo muri aba Kristo umurongo igice cya 3 umurongo 29 muri urubyaro rwa Aburahamu muri n'abaragwa nk'uko byasezeranijwe Abagalatiya ni abanyamahanga
ni abantu bari barizeye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo birimo inavuga ngo uko muri urubyaro ubwo muri aba Kristo nuvuga ngo ubwo muri aba Kristo niko birimo kuvuga ubwo mwizeye twize uko uburyo umuntu ahindurwa umukristo ntabwo ari uburyo umuntu yihindura umukristo aya magambo yanyaraga ncitse uburyo umuntu ahindurwa umukristo ni Imana izikamubyara ubwa kabiri ikamuha umutima mushya noneho umutima mushya akaba ari wowe wemera ibyo Kristo yakoze ku musaraba akizera ko Imana yaje ikambara umubiri agapfa ku musaraba Kristo akazuka ku munsi wa gatatu ariko urwo rupfu rwe rukaba ari urupfu rwo mu mwuka gute ni mu mubiri no mu mwuka ntabwo ari mu mwuka gusa kuko Imana ngo yaramushenjaguye ngo ibyaha byacu byose bimushyiraho ngo irangize imuhana igihano kiduhesha amahoro urabizi uburyo Kristo igihano cye kiguhesha amahoro ni umuhe buryo ni uko imbere y'Imana uwizeye ibyo Kristo yakoze ku musaraba Imana imubaraho gukiranuka uko niko gukizwa gukizwa abantu barabyitiranya ntabwo nzi ijambo ryiza rya bisobanura umuntu agatekereza kubera ko aba muri Zion cyangwa muri Restoration cyangwa n'ahandi hose ngo ubwo ngo akijijwe n'ukijijwe ngo kuko atanywa inzoga ngo arakijijwe ntabwo ukijijwe gukizwa ntabwo ari cyo umuntu akora gukizwa ni ibyo umuntu yakira yakorewe noneho ibigaragara nyuma mu myitwarire ye ni ibimenyetso by'uko yahawe umutima mushya ntabwo ari byo bimukiza uko umuntu yitwara gukizwa no gusobanukirwa ijambo ngo Dawidi yari amahirwe y'umuntu Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo Imana ikambaraho gukiranuka itarebeye ku byo nkora gutese irebye ibyo Kristo yakoze Imana yabona nizeye Kristo igafata gukiranuka kwa Kristo ikakumbaraho igahita inyutukiranuka mu maso yayo Dawidi yari amahirwe y'umuntu Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo ye abiheshejwe n'iki se nuko yizeye Kristo noneho bya bindi Kristo yakoze bikajya kuri konte yawe ukaburakijijwe ibindi byaba ari ukwikiza rega bije mu bundi buryo rero bavandimwe subiye hano tumaze kubona ibintu turabonye ngo ari amagambo ngo kuko ari abisirayeli ku mubiri nibagira abisirayeli nyakuri kuko ari abana ba Aburahamu nibagira urubyaro rw'inyakuri kuko bakebwe ari abayuda nibagira abayuda b'ukuri abayuda b'ukuri urubyaro rwa Aburahamu rw'ukuri ni uruhe abazajya mu ijuru n'abahe kuko umuntu wese uzajya mu ijuru n'uzaba afite kwizera nk'uko Aburahamu reka mbasomere mwumve Abaroma 4 rero mu Bagalatiya turasomye ngo ubwo muri aba Kristo muri urubyaro rwa Aburahamu niki kingira urubyaro rwa Aburahamu rw'ukuri niki kingira umuyuda nyakuri niki kingira uwakebwe mu mutima niki kibihamye ni igihe nizeye Kristo rero ibi biratandukanye bavandimwe Satani abizi ko Kristo abaho hari igihe abantu babwira kwizera Kristo akavuga ati hari ikibazo se nanjye nemera ko yabayeho na Noheli ndayiserebura mfite n'izina rya Gikristo ntabwo ari ibyo ngo njye no gusenga ku cyumweru ntabwo ari ibyo n'abatagiye Imana izaba hano nabyo hatagera umuntu yibwira ko adategetswe kugira umunsi wo kuruhuka asabana n'Imana ni itegeko ntabwo ari igitekerezo ntabwo ari amahitamo ntabwo ari uvuga ngo kugira ngo umwana mwiza uya cyangwa wiha amahoro uyu mutima ngo ufite ibibazo byose mukaza mu rusengero ngo kugira ngo wiha amahoro oya ibyo byose ni inyungu ni by product ni ubuvungukira buboneka iyo wagiyeyo ariko mwibanze ni itegeko ry'umwami so rero bavandimwe icyo navugaga niba tumaze kubona ko ikigira umuntu urubyaro rwa Aburahamu rw'ukuri bikaba bivuze ko akijijwe akaba nuko aba ari uwa Kristo akaba yarizeye ko Kristo yaje ku isi agapfa mu cyimbo cye agahanwa ibyaha mu cyimbo cye akikorera ibyaha bye hanyuma we wamwizera gukiranuka ukakubarwaho ukaba ubizi neza ko uri uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana ariko bishingiye kuki ku kwera kwa Kristo apana kwera kwawe ubwo wowe urubyaro rwa Aburahamu rw'ukuri rero nitusubira hariya turaza gusanga ko hari mu Baroma 11 turaza gusanga ko Paul arimo avuga ko ababaye abayisraeli nyakuri nawe arimo atari bo bahwanyuwe ubwo rero twabonye ibyiciro nitubona abisiraeli bavugwa hariya muri biriya mu gice cya 11 tubonemo abisiraeli babiri hari umwisiraeli w'ukuri hari n'umwisiraeli w'umubiri umwisiraeli w'ukuri ni babandi imana yisigarije 70,000 ni babandi Paul yari arimo na Petero mwumve 10 hano ukuntu havuga ariko ubwo bibaye kubwo umuntu ku murongo wa 5 nuko rero uko niko bikimeze no muri iki gihe bimeze bite kumwe Imana yisigarije 70,000 mu gihe cya Eliya abandi basenga ibigirwamana ikisigariza abizera ukuri kw'Imana bakizera ubutumwa bwiza n'igihe Kristo yari ataraza
ibi nibyo Yesaya yavugaga aravuga ngo y'Imana itadusigariza ngo twari kumera ngo nka Sodoma na Gomora. Abo bamye bahari, abantu bizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana bw'ukuri bahora bahari, abantu bizera Imana y'ukuri bahora bahari, abantu bumvira Imana, abantu birinda bakirinda rwose, nta n'umuntu uhagaze hejuru bahora bahari, ariko ibyo bakabyirinda bazi ko atari byo bibaha ijuru, bazi neza ko ijuru barifite batararikoreye. Mwumve ibyo bintu byombi bavandimwe, mujye mubijyana neza. Hari ukubuzi neza ko ijuru ridakora, hari ukwirinda uvuga ngo uzabona ijuru, uwo ngo ni umupagani. Ibyo mubyumve. Hari no kwirinda kubera yuko ubizi neza ko ufite ijuru. Abo rero nibo bantu b'Imana by'ukuri, abo ni bo babandi Bibiliya ivuga Imana yisigarije, bameze nka Dawidi wakundaga Imana kuriya, ariko akaba avuga ngo Dawidi akivugira ngo Imana yamubazeho gukiranuka ngo itarebeye ku mirimo ye. Ibaze nuko kuvuga ngo Imana yabazeho gukiranuka kuri Dawidi itarebeye ku buryo yuzuza itegeko riva ngo ukundisha Imana umutima wawe n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe, kandi arayikunda, ariko akavuga ngo nk'uko Dawidi yariye amahirwe y'umuntu Imana ibaraho gukiranuka itarebeye ku kwihana kwe, itarebeye ku kwikunda kwe, itarebeye ku gutura kwe, itarebeye kwitwararika kwe. Uwo rero akitwararika akirinda, umukobwa agakuramo umwenda akambara yikwije, umugore akaganduka, umugabo agakunda umugore akita ku rugo, byose abikora gusa si ukubikora kugira ngo agire umuryango mwiza muri sosiyete, ya abikora kubera ko Imana yaremye ijuru n'isi, Imana yera, Imana yamuhaye ubugingo buhoraho. Gukizwa rero ni ibyo, iryo hurizo ritarasobanurwa mu mutwe wawe uri umupagani. Umuntu umunsi akijwe, iyo umuntu irandiremo ngo sinzibagirwa umunsi nakizwaga, ngo ni igitangaza ngiye munyabyaha nahawe agakiza. Icyo gitangaza kitarabaho. Ugitekereza ko kuba utanywa inzoga, ubusereka mbabwire, hari abantu batanywa inzoga nkanjye kuva ndi na mutoya, sibyarindiye ko nyizwa n'ubundi sinazinywaga. Ubwo se ubwo nuvuga ko abatazinywa bakijijwe? Tuvuga ko abantu bagiye iwawe bakabakubita bakabashyira ku murongo, bakaza baragiye ku murongo kugira ngo biteze imbere, bisubiraho, hari ukuntu umuntu yininira akisubiraho akavuga ati ibintu bizangira imbwa n'imbibamo, ubwo arakijijwe? Ntabwo ari byo. Gukizwa ni igitangaza, ni igihe umuntu amenya ko abaye umukiranutsi mu maso y'Imana rimwe kugeza iteka ryose. Kubera iki? Kubera ko yizeye ibyo Kristo yakoze ku musaraba. Hano rero ngana ku musozo, bavandimwe, iki gice cya 11 turabona ko kitarimo kivuga ko abizeye ari bo barimbuka, ahubwo kirimo kivuga ko bari abahwanyuwe. Kuri guhwanyurwa kuvuga kureba Abisirayeli batarabukuri, kureba abatari Abayuda bukuri, kureba mubyumve abatari urubyaro rwa Aburahamu bukuri. Naho urubyaro rwa Aburahamu rw'ukuri ni abizeye bafite kwizera nk'ukwe, abo nibo babandi Imana yisigarije. Okay, so reka nongereho gato rero ku murongo wa 21 hari kandi nshaka kongeraho. Hari uwakwibaza ati soke atusubwe none ibyo ndumva rero naho bindebera ya birakureba. Kubera ko icyabateye guhanyurwa bari abanyamahanga, Imana hano irimo iravuga visible Israel, Abisirayeli bose nk'igihugu, ariko muri bo izi neza ko yifitemo intore zayo zifite ubugingo buhoraho kubera ko zizeye Kristo. None ariko nk'igihugu cya kindi yaherezaga umuyobozi, cya kindi yaherezaga ubutaka bwo guturamo kuko niyo yabahaye Kanani, cya gihugu Imana yavubiraga imvura, cya gihugu Imana rimwe yajyaga ijya kurwanira urugamba batarinze gukora ibitwaro bya kirimbuzi, cya gihugu Imana yabwiraga fica ikakibwira ibizaba mu bahanuzi, mu kanwa k'abahanuzi, Imana none yarangije yavuga itoya ya feva yose mbateye umugongo. Guhanyurwa rero kuvugwa hano ni uko ukuntu Imana yateye umugongo visible Israel, cyangwa se Israel nk'igihugu, nk'abenegihugu bose muri rusange. Ntibivuze ko yateye umugongo abizera bo mu Bisirayeli, icyo kintu mucyumve. Niyo mpamvu nagerageje gutandukanya Abisirayeli bo mu byiciro bibiri. Noneho rero ikibihamya ni iki? Ni kuki irimo mvuga ko bateye umugongo abahanyuwe ari Abisirayeli batari bwa rubyaro rwa Aburahamu by'ukuri, batari ba Bayuda b'ukuri, batari abakebwe mu mutima. Ahari wavuga uti 19 amashami yahwanyuriwe kugira ngo tunerweho. Ni koko kutizera niko kwayahwanyuje, murabyumva? Na Abisirayeli rero batizeye aribo bavuga ko bahwanyuwe, aribyo bisobanuye ko Imana yabateye umugongo, za feva zose yajyaga ibahereza zabazaniraga kumenya ukuri zose ikazibateraho umugongo ikabihorera, ni abatarizeye. Mu byumve
guhwanyurwa rero ntibireba uwizeye ahubwo bireba utarizeye bishoboka gusa kutarizeye uko guhwanyurwa nako gusobanurwe mu rurimi rwa Bibiliya atari uko abantu babyihimbira icyo ni kimwe ikindi cya kabiri kikwereka ko guhwanyurwa kutari uguhwanyurwa uva mu gakiza uva muri Kristo niko ko kutizera niko kwahwanyujwe none nawe kwizera niko kuguteyo nukibona ahubwo tinye kuko ubwo Imana itababariye amashami yakavukire nawe nuzakubabarira nuko urebe kugira neza kw'Imana no kutabera kwayo ni ukuvuga ngo murebe iki kintu kirimo gihwanyura uyu muntu n'ikimuhwanyura igihwanyura umuntu ni ukuba atizera ikimuteraho ni ukuba yizeye ibyo rero ntabwo bivuze ko umuntu wizeye yava mu gakiza ni mu byumva se ntabwo ari byo ibyo bintu mugomba kubyumva usibye no kuba ari abisirayeli ku mubiri batari barizeye Paul yatubwiye ko abizeye we n'abandi benshi Imana yatoranyije bizeye nyine avuga ko icyahwanyuye abandi ari uko batizeye ntabwo ari uko bizeraga ngo bareke kwizera oya ahubwo ntabwo bigeze bizera avuga ko igitumye abanyamahanga baterwa kuri Kristo baterwa n'imvugo shusho bahabwa agakiza ni ukubera yuko bizeye reka aya magambo nyasubiremo ngo icyatumye bahanyurwa kutizera niko kwahanyuje 20 kwizera niko kuguteyeho wowe urumva ahubwo ni ukuvuga ngo nutarakijijwe n'ukijijwe ntabwo ari uvuga mu gakiza n'ugasubiramo icyo kintu mu cyumve ikindi cya kindi nkurikiraho tumanutse hepfo gatoya abwira n'abanyamahanga nk'igihugu ni ukurebe kugira neza kw'Imana kandi no kutabera kwayo kubaguye ni ukutabera ariko kuri wowe ni ukugira neza n'uguma muri uko kugira neza kwayo kuko nutagira utyo nawe uzahwanyurwa kandi abandi nawe ni aha rero twamaze kubona ko guhwanyurwa bisobanuye guterwa umugongo n'Imana ku bantu barimo kwanga kwizera ubutumwa bwiza mu byumve n'umunyamahanga n'abanyamahanga bandukirwaga Paul yagizwe intumwa y'abanyamahanga ariko ntabwo ari abanyamahanga bizeye gusa yagendaga yigisha abanyamahanga bose bari ku isi akababwira ati rero namwe murabona ko Imana yateye umugongo abisirayeli ku mubiri nk'igihugu bari abantu bafite feva murabyumva Imana ikoreraho ibitangaza buri gihe babona gukora kw'Imana muri bo ku buryo ibyo byatumaga bibareshya kugira ngo bizere barangije banga kwizera Imana irangije ibatera umugongo kubera ko bifunze umutwe imaze kubatera umugongo ihindukira abanyamahanga guhindukira abanyamahanga ni kuvuga ngo ihaye agakiza abanyamahanga bose ya ahubwo ihindukira novuga ngo bya bitangaza bya bimenyetso ya extra blessing igiye kujya mu banyamahanga batangira rero kwizera igitero barizera ari benshi ariko arababwira ati rero mwabanyamahanga mwe namwe muramutse mugeza mu gafunga ijosi mukanga kwizera Imana yabakora ibyo yakoze abisirayeli ni ukuvuga iki namwe muri mwe nk'ibihugu by'abanyamahanga yabakuraho ya feva yatumaga muri mwe ibitangaza abantu benshi bizera imirimo ikorwa muri mwebwe naho bihuriye n'agakiza ibi rero bihamwa neza n'igice cya 14 Paul avugaho byabaye mu gice cya 13 cy'ibyakozwe n'intumwa ari naho ngira ngo dusoreze noneho wagira ikibazo aze kukibaza haravuga ngo abayuda banga agakiza 44 abayuda banga agakiza abayuda batarabo ukuri kuko ukuri bo barizera haravuga ngo ku isabato ikurikiraho aho umudugudu hafi ya bose baterana kumva ijambo ry'Imana ariko abayuda babonye abantu uko ari benshi bagira ishyari ryinshi bagisha impaka ibyo Paul avuga bamutuka Paul nawa bavuga bashize amanga bati byari bikwiriye ko muba ari mwe mubanza kubwirwa ijambo ry'Imana ariko none ubwo muryanze kandi rimwirebe ko mukwiriye ubugingo buhoraho ngaho duhindukiriye abanyamahanga kuko ari ku mwami yadutegetse ati ngo ukireho kuba umucyo w'abanyamahanga ngo ujyane agakiza kurinda ugeza ku mpera y'isi abanyamahanga babyumvise batyo barishima bahimbaza ijambo ry'Imana abari batoranirijwe ubugingo mu banyamahanga bahera ko bose barizera byarangiye ni amaka zashize abayuda banza agakiza bateye umugongo agakiza Imana ikorera muri ba Paul kuko yari yavuga ngo Imana yingingiraga muri mu ntumwa abantu bose ngo biyunge n'Imana babone agakiza Abakorinto 2:5 none n'Imana yari irimo yingingira mwumve n'Imana yakoreraga muri ba Paul ikingingira abayuda ku mubiri ngo bahindukire bizere ubutumwa bwiza baranga okay
Imana noneho irahindukira. Uva Apolo nubwo bahindukiye ni Imana irimo gukora muri bo, yigiriye ku banyamahanga. Ibo ibabwiye ukuri ngo abanyamahanga babyumvise batyo barishima. Murumviza reaction ukuntu zitandukanye. Noneho ngo abari batoranyije ubugingo buhoraho muri bo, nabo si bose. Abari batoranyije ubugingo muri bo nabo barizera. Rero arimo yigisha Apolo ntiyatoranyaga ngo yatoranyijwe natoranyijwe. Ahubwo ibyo yavuga ngo guhanyurwa, guterwaho no gukurwaho biterwa no kuba umuntu atizeye, byakozwe ku Bisirayeli n'abanyamahanga bagahabwa warning ko batagomba kwirara. Mubyumve, bivuga ko nyine Imana yahindukiye abanyamahanga kugira ngo ibakoremo umurimo, ibahamagarimo abizera. Ariko nabo nk'uko yeretse Abisirayeli, na revival yari ikiri mu Bisirayeli kubera abanza ubutumwa bwiza. Ariko abanyamahanga bose bo barimo bizera benshi. So bavandimwe rero uyu munsi biratwigisha ikibi ngibi. Nimubona muri iki gihugu cyacu, murabona ko turimo twiga dufite amahirwe. Ibi bintu ndimo mvuga, Bibiliya ivuga ko uhawe byinshi azabazwa byinshi. Nimubona izi nyigisho twiga buri saa sita, byaruta kutabayeho kugira ngo ubyumve ureke kwizera. Kuko Imana ibirimo ibara, numenye igihe yuzuriza ibyo yari kugeneye, igahita igutera umugongo nuzanye no kugira ahantu umva ubutumwa bwiza. Ibyo bikora itwara ababyigishaga bagapfa bakava mu isi. Ibyo bikora itwa abapasiteri bigishaga ikareka kubaha izo mbaraga, bagacika intege bakareka kwigisha. Ntabwo ari baca intege, ahubwo ikareka kubaha izo mbaraga. Wowe wari urimo bigaburirwa kubera ko wakomeje kwinangira igihe kirekire, umuntu arakubwira ati ntukibe, ikwize wa mukobwa we, wa mugore we ganduka, umuntu wizeye reka kwikundisha no kwambara ibikomo, umuntu w'umugabo n'ibijegeri n'iki, reka guhambira imisatsi, ibyo ni ibimenyetso by'abari mu isi, niba warizeye koko. Uwo kavuga utari kuyo kucya stress bla bla bla. Bibiliya ivuga ko rero Imana igera igihe izambuzi kwa gukabukirwa, kwa guhabwa abakwigisha ukuri, kwa kundi bandi bakuyobora bagusobanura ibyo utarusobanukiwe, bandi bagusengeraga ngo uhindukire, igahita ibikuraho. Tugomba rero kuba maso. Bikitwa none, niba numvisha ukuri, mwumva amenye ko ubutumwa bwiza ari ubuntu bw'Imana, Imana yatanze muri Kristo, ijuru ridakorerwa, nizere nta gihe mfite ahari Imana izanera umugongo. Ibi nibyo bituma abatubanjirije bavuga abantu benshi bakuru basaje batajya bizera. Ukabona buri gihe ahantu hose hatangira ububyutse hatangira abantu batoya. Intumwa benshi bari bato, abakuru b'abafarisayo n'abasadukayo babyanze. Igihe cya Bakaruvini bari bato ku myaka 25 na Baruteri, abandi bose kwa papa n'abandi bose babyanze. Spurgeon yari muto. Ubutumwa bwiza ububyutse buri gihe abantu bizera baba ari abatoya. Niki gituma abakuru buri gihe naha mu Rwanda bakeya bizera? Mvuga bake kuko abatura bose bavuga ko bazi ubuntu bw'Imana, batoranyijwe bose siko bizera. Bibiliya yaba atari ukuri ari ibyo. Ntabwo bakwizera ngo abantu birirwe bipostinga amanywa nijoro. Ntabwo nyine ubona ko yatwawe nawe ashaka abantu bamureba. Ntabwo abantu bakwizera ngo birirwe bambara ubusa bose. Ntabwo ari byo. Ntabwo bakwizera ngo bananirwe kubaho ubuzima buri cipu, bareke kunyurwa n'ibyo bafite. Gute se? Wizera Imana ikora umurimo. Umwuka wera ntabwo uyu munsi ari made in China. Rero bavandimwe, tukibyumva uyu munsi tugomba kwigenzura. Abizeye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo babonye ubuntu bw'Imana, ugomba sanctification, guhindura n'ingeso, bigomba kwirukanka cyane. Kwiga ijambo ry'Imana, gusoma, gutega amatwi, guca bugufi ukiga. Hari ukuntu hari icyuka kiri mu bantu uyu munsi, njye mbona benshi bizeye, ukamutega amatwi ibyo avuga ukumva aritega, ntacyo asobanura cy'ukuri, biravanze, ariko washaka no kumwigisha mukajya mu mpaka kubera ko avuga akazi. Ibyo byose bavandimwe, Imana yatubwira iti none, ntabwo Imana ishaka gukirana, kandi ibi ni kuva kera no mu itangiriro. Yaravuze ngo umwuka wanjye ntazakomeza gukayana n'abantu. None rero tubikitwa none, twizere ukuri, turwane no guhinduka uko kuvuga, hanyuma batarizera. Nawe nubona kubwirizwa ubuntu bw'Imana, ushobora gufata izambyitaho ibyo ngibyo, ariko wenda uzafutarabyizera. Wenda Imana izakuraho na posibilite y'uko wabyizera, bibe birangiye. Reka rero bavandimwe, duhinire aha, umwami akomeze kubana namwe.